Zashyira ko sebe warekerera aho ye. Njye umva nzapfa ruzungu nivamo Imana. Reka mubwire. Nimpfa bakubaga. Yes. Nari nzi ko utanayogoje. Ntabwo nabura pe, ndetse bibaho. Oh sha. Ntabwo nabura. Ariko ni Karame. Ntabwo umusaza urategura icyayi. Ntacyo bari bazana pe. Nawe uramara kano kanya. Ntabwo warose, ntabwo uzi ko nari gukeneye cyane. Arahira. Ukamaze wese twavuganaga kuri fone ntakubona. Ubu turi kumwe pe. Uzi ko iyo nibutse cyane wambwira ngo ndagaposi maze mubaza ko urupfu ruzadutandukanye. Shanga urupfu niba ruhari ni ruze rudutandukanye mbibone yewe. Ariko mana we. Rero kakubwire ngiye kuyiguhereza visa kuko nijoro nagerageje. Ndashaka gukina ya mikino yacu ya kera. Ubabwire sorry, reka mbwire. Ndabyanze kandi barabangiriza nijoro. Ndababwire. Zashyira ko sebe warekerera aho ye. Sorry, reka ngurinde. Siko kera twakinaga mushiki wa baba. Reka mubwire ubukwe bw'ijoro mbonye ute? Mbonye neza. Mbega uzi ibintu Imana yakoze ejo. Ntuzi ikintu cyantangaje? Ba banyeshuri mwiganye. Reba bazanye iriya foto mana we. Si ubwo bayikuye he? Nanjye byantunguye pe, nimba mu Imana byantunguye. Ifoto yanjye nawe. Sha, umva ni urwibutso. Imana yo mu ijuru ibintu yakoze. Tuyihembe iki? Tuzayihereza iki? Tuzayihereza. Umwana wa mbere tuzabyara. Tuzamurage Imana. Yego. Tuzabyara. Tugomba twabyara iki? Umuhungu, umukobwa? Umukobwa. Ah, ndanze incungu. Nta kibazo. Umva mbwire be. Reka mubwire ibintu nabonye ejo Imana yankoreye ntabwo nzi uko nabivuga. Nanjye pe ntanga. Ariko she uzabona ko hari icyo ndazagukorera. Umva she reka mubwire. Numva bazambambe mbere y'uko urupfu mbere y'uko nawe rero nimpfa bazaguhambe mbere y'uko urupfu ruza bazamanze ruzaze manze rujyane njyewe. Ariko koko uzapfa ruzungu. Njye umva nzapfa ruzungu nivamo Imana. Reka mubwire. Nimpfa baguhambe. Yes. Mana we. Mubwire njyewe reka mubwire ejo simba mu nakoze. Iriya modoka twagiyemo. Uzi ko ari yanjye. Uzi n'ukuri kw'Imana. Kuko utari warabimbwiye. Ahubwo iriya modoka ni yacu. Ahubwo hari aho bwabereye bwonyine ubukwe. Ubu si uzi amafaranga atanze nangana iki? Nta twana dine two tuziyahura pe. Nuko bazandoka. Umva mubwire uburozi babutega ari umuryango. Ninjye buza mbere niyo watambuka bwose bwamanza bwangira kuko nakwibaburiyemo sheri uruwanjye. Oh mana mana ndagushimye mana, ndagushimye mana. Umva icyubahiro abana baguhaye bari mwiza. Kamubwiye sheri. Be kanze manze mumugore kwina tuzanira icyayi. Ubwo nagushonje. Sindashoje ko mubwire. Izi kintu nshaka kubwira. Urukundo mukunda nimba mu Imana ruzahora ibihe byose. Iyi meza ubona nayikuye ikorwa mu kino giti cyo muri Kongo cya giti cyitwa ribuyu, cya giti kivamo amamesa. Iyi meza uzi bizajya he? Ariko be urazi mukanya ndifotoye agaselfie bagashyize stati. Ewe umva batanga izo ntebe ni zawe, ngiyo nzu ni yawe. Ndatanga muri quartier cyangwa urebye no mwaka karere ko turimo nta muntu ufite intebe ngiyi, nta muntu ufite neza. Nanjye ndondi kukubwira. None umva mubwire ngiye ukigeretse ibi byose urabona naguhaye nzigaje icyo nzigaje gukora ariko nahamagaye muri China bari gukora icyogajuru kizakujyana mu kwezi. Umurambo babuzaga. Ntabwo yumva ko umuntu Queen. Karame. Sha ihute. Tutuke twakishe. Mwakumbabaza. Uri cyane kibi ndetse. Ngo muhuza wanjye wanutiye benshi mwiza we uri umuziranenge uwo mu mata bateze neza mbega shengura igihe nzaba ndi kumwe nawe umunezero mwinshi cyane ndi ikiganza shakwini ubu nisangapi ko yo mbaze nika cyayi gusa ni cyayi watinze igihe nzabasha ni ukuri pe numva shaka ngwira ni ukuri sindeze kuzakubura iyo ndi kumwe nawe njya numva ngiye cyose umva ngwira zanga baduhaye ejo so mwinga baduhaye ejo ziriya mbere yuko dushaka umushumba tujya turijyana birute kuziragira Demayi meze ute ni sawa yo agize ibyishimo disi ijoro ryose barayisakuza ibihe byiza mwagize usiko mwankumbuje nanjye nzashaka umugabo mubwire munashaka mubwire sibyo icara mubwire uku nguku niko nzajya no mu ijoro wifitiye ubwo simaze mubaza ko urupfu rutandukanye shanga urupfu niba ruhari ni ruze rudutandukanye mbibone wewe ariko mana we yes nimbamo wowe umashire akamubwira bizanira agahinda nunera agahinda nzarira ntabwo nzabikora nanjye mubwende hano naremwe ku bwawe niho ku bwawe gikundiro simubwira ndashaka ko basi ndeba mu maso igihe twasohokana we kuko wandebaga narifuza bati si uzigera undeba rimwe mu buzima ndi kumwe nawe byanyabyo turi kumwe ko mana we byabituza abasaba ngibi kine aya ni aje babamo ngo demaye wa baba demaye wa baba nyene dukine sikokera twakinaga mushiki wa baba baji demaye wa baba cyokoze birantunguye Demayi karame waramutse uti neza cha kwiye nibura ni saa ngapi isa reka mbazaniye ka cyayi watinze ahubwo watinze de uburu rukundo kugera ku mpera z'ibihe urwo ngukunda sha kwini namwe sha mwatuzindiranye ahubwo si kwini Marene ari so Marene ari hanze tu sha Marene burafite irungu nawe mu gitondo we Marene aramfasha kuko inabura abonye ko nashonje ko baranadusakuriza ewana n'urusaku rw'ijoro ryawe batuma unasonze kiriya yese ibyo ngibyo bireke sinakunda ko bakumvise umutegurire wo mu gikoni vuba byari bimeze neza none se kwini ndakeka ko umugati ubu ushize ahagaragara gakenze icyo udashaka turagushimisha atuzanira Demaye mwiza rega cyangwa ngo bari bagusunje uko mwiza apeti reka bikomeze singatangiye gutereta mbese niyo mpamvu no kubanziriza urakoze apeti mukunze no ndanze. Unyibukije umunsi w'ejo sha. Uzi ko hari ibintu nibutse. Mbashiri. Hari ibintu nibutse umunsi w'ejo byabaye baye. Uzi ko hari amafaranga na miliyoni yose. Nahaye umuntu ukaba atarayanzubiza abantu. Kandi ayo mafaranga nari navuze ko ari tuzasohoka manza wajya kuguramo imyenda ushaka. Surambwiye kuzanjyana Dubai. Umva nimba jewe nzumva tuzatanjyanyeyo. Umva we tuzapfa ruzungu ndahantu ureka icyambere cyuba mbwiye. Ngiye ureba. Mfite ubwato muri Australia. Muri Thailand mfite y'amazu. Aho aha mu Rwanda uri igihe gito. Mbwiye ko tuzagenda Dubai ukangurira inkweto za 800 igitenge cya miliyoni 2. Aho bakimbonana. Umva manzo bazi ikimenyetso ko nge hari Dubai ni ngo mu rugo ni hari amafuta mu rugo. None se uzi ko ziriya nkweto nari nambaye sinaziguriye Dubai. Agushimisha twari twaberewe. Ejo wabonye kaga plant waguriye mu Buhinde. Ko si mwana. Uko se wagikuriye iki? Oya nabaye ngikuyeho. Ariko n'iki gisuko ni cyiza. Ari. Mama wesha. Usa na mama wamzaye kabisa. Ariko si mama mu murasa. Uruta mama wo. Uko uzi ko usa n'izuba rya mu gitondo kare kare. Rya zuba twabyukiye mu gitondo. Koko se? Usa na bike. Merci be. Sha nzagukunda ibihe byose. Njye namukunze. Ndi kukura mwumva sinajya. Ibyo se kuva ukimenyemo. Sinabikora. Wabikora pe. Sha ni ukuri pe. Ahubwo tujye vuba sibyo? Turangize tujye kuryama. Yego. Nawe ukunda kuryama. Erega nari mbikumbuye. Nawe iyi minsi nayo nipfumbase. Mwana kabizu kuri phone ngo ibuka ibyo wambwiraga. Ukuntu wambwiraga ngo shenge ndaryamye nawe sinzira. None ubu ngubu turya mu kanya gusa ukamenyera ukamenyera byose nawe sha. Marene. Morning Mike. Meze bite se? Umeze Mike. Sha nyine ukwatinze kuza kumeza. Kona bwache neza sheri Yesu. Komora wawe keza. Yesu. Sare waramutse. Kwatinze kuza kumeza se. Ndkumwe na Queen mu gikari. Okay. Uko mwaramutse neza. Se nta kibazo. Ndi kubabona pe. Nukuri. Ciao. Muzene kaji icyayi. Nta kibazo. Ka juice. Ariko wabaye keza pe. Se bimeze ute se? Mike amufashe neza pe. Nukuri. Nyine urabona nyine ni ibintu biba bigomba kubaho. Biragaragara ariko. Ariko kandi uko itoto ryawe rito. Ndishimye basi. Sure. Ibintu byabaye ejo. Ndishimye kabisa urabona. Iyo ejo hari ibintu nabonye. Byo nakekaga. Byo nari nzi ko bitaba. Urebye abantu bari bahari, urebye amafaranga natakaje ejo hatikira amafaranga. Byari ndenga kamere byo. Uzi ubukwe bwako ejo ukoze mukobwa wanjye. Ubukwe bwa miliyoni 8. Noneho ndabaze ibira by'imodoka ntabwo wenda barabizwi ko hari bizanjye nyine. Birazwi. Gusa nishimiye ko mwadufashije. Twishimiye. Nari namukuye. Ari wanjye ko yihariye. Nakubwire pe. Nje uzikora kamubwire nkurikije uburyo shire twamenyanye. Ntabwo narenze ko afite umubyeyi nkawe. Sure. Ni ukuri. Wabibonye ute so? Ariko Marene kamubwire. Ni gute ni wowe mubyeyi ubona wita ku bana nkuko watwitayeho? Byari mu nshingano zanjye. Ugomba kubikora kandi nkabikora neza. Cyane. Kubera ko urugero yampaye nibwo ngomba kugendera kubera ko umwana wanjye nyeretse ibintu byinshi cyane byiza. Natangajwe n'ariya mafoto. Ziriya modoka se? Yego. Mike, uri gushimira. Cyane. Ni ukuri byari byiza cyane noneho ziriya mpano zatanzwe. No hari uwaje azana impano ndetse ngo nzapfa ruzungu. Zari zose umva sinakubwira. Ni ukuri icyo narahiye cyo ko nzapfa ruzungu ngewe. Ni ukuri pe. Njye ibintu narahiye nzapfa ruzungu. Icy'ingenzi urebye coze marene buriya ni uko mwageze hano ntacyo murabona. Hari ibintu ushinda aramwereka. N'ikintu cyantangaje. Marene kumuzumirwa. Iriya mpano yantangaje. Nkibona impano uretse ngo nzapfa ruzungu. Iriya mpano yonyine. Ahubwo marene wabonye ya keke ukuntu yarireshya. Ariko gusa umwana wanjye azi guhitamo. Sinimabona. Ese nari kwisondeka. Mbasheri waduhaye umukwe muzima pe, waduhaye umukwe mwiza. Umva nayo narebye. Uri mu mana pe. Ku mavavure. Ko mwanshimishije cyane. Mare. Mwanshimishije pe. Ndagira ngo ndirimbire Sheruhari. Bateze amatwi. Nguri mwiza uri igitego mutarutwa. Ubwitonzi n'uburwaneza nibyo bikuranga. Uramukunda. Nta nubwo nzi ikintu nzakora. Erega iri ni ijoro ryanjye rito. Naho Imana itazi Imana yageze iwanjye. Ndamana Imana iruta umugore wanjye. Nta yindi rwose nzapfa ruzungu. Ubabwire marene. Uko bizagenda kose abamarayika nimwe abamarayika ni abana y'ubukwe naho Imana yageze iwanjye Imana naraye hamwe nayo. Nanjye nayibonye. Nanjye nayiboneye pe. Sindi umubyeyi nayibonye. Se ubibona ute? Hano hantu hari Imana. Ni impamo y'Imana. Ni ukuri. Tumva ntabuze icyo mvuga. Mare wafata ku kunywa suka uri kwinywera. Okay, enjoy. Gume turyoherwa. Merci. Mwibutse umunsi w'ejo. Akimenyemo neza. Kandi pe nawe ukora amakosa vraiment. Ubyuka kurangara chérie. Ntukajye urangara gutya. Ntuzongere. Nagusaba imbabazi. Babarira mukunzi. Uzi ko asa n'imaze kumubwirije. Oya, yari kubikora. Yari ubikore pe. Nawe. Abana banjye ndabagira nte koko. Nishko nubuze. Ubuse arahandira. Oh my God. Be ndashaka kujya kwisukisha. Bino ukabikuraho? Bitwaye iki se? Kujya kwisukisha ibi ngabikuraho birashaje. Si ubumanza bubaza. Ibi ngibi wari wabishize angahe? Yego, ninabishirishije 800,000. Okay, urumva ko ashaka igisiko cya miliyoni 2. Nawe icyo cyaba kiri kubica. Reka ubuse manze nkubaze. Samare igisiko cya miliyoni 2 si cyo cyiza. Ubundi tukeshana kigushirira. Nikeshana aragishyira kunura mubonye. Oya umva ntacyo nawukorera. Nakubwiye ngo ngiye navuze ngo icyogajuru ugikoresha. N'icyogajuru? Ni ugikoresha. Narahiye ko bizanye ukuntu. N'icyogajuru kirimo? Narahiye ko Sheri napfa bazakujyana kumuhamba mu ijoro. Sure. Erega ni Imana niboneye iwanjye. Ndumiwe. Be. Reka mubwire mu bintu bibaho. Uzi ko hari ubwato mfite mu mazi mu nyanja. Mike. Ko ntemeze umva bari kumbwira burya nukawe. Ubwo bwato ni ubwanjye. Ariko uyu mwana wanjye yarebye neza kira. Windashaka mwana wanjye. Guhitamo mare. Ngwiki? Maniza bindamira. Reka ndetse. Umva no. Nurire ni imbabazi. Sinakwiye ko nanjye nzarira. Ibyishimo. Ni ibyishimo mureka rire. Kagenda kigashetu. Ni ibyishimo ni ukuri. Urakoze kunkunda. Nanjye ndagushimira kuko wankunze. Urakoze kunkunda neza. Umurashira ndacyakora byinshi ku bawe. Be. Karame. Queenie. Asari mu biki? Queen! As nawe. Wagiye kureba umuntu ukomanga kuri gate. Yes, we. Queen umeze ute? Meze neza. Waramutse neza. Sejo ko nakurabutseho ngo ukwe. Imvura yaraguye ko nitahira. Gusa kandi imvura yaguye kare. Okay, Mike sabi. Barahari ni kare. Kare wiyawe cyangwa hakire ukuramo inkweto. Oya ndikura n'inkweto nta kibazo. Nta kibazo. Dema. Hereza umushyitsi ahantu yicara. Mwaramutse. Mike. Umeze ute Mike? Ni sawa ni sawa. Iminsi myinshi. Winnie. Tebera muri ishyamba mbese. Esha ndabona wabaye cyiza Yesu. Bwagenze neza. Bwagenze neza. Ariko Winnie kucukuta nayo. Naraje imvura iguye bitagenda ari hari n'akavuyo. Right. Nawe sha nawe nambwe nabo sha nagize ikibazo mbonye neza kutanayukwe nari nzi kutanayukwe ntabwo nabura pe ndese bibaho. Oh sha ntabwo nabura ariko ni Clement meze utese cyameze neza. Sheri wakakira umuntu akakira umushitsi kwakira akazi cyayi nta kibazo umuntu Queen! Sha ihutano ukore ukwiye ibintu kumeza no bikuru. Byari bijya ejo byarambabaje ko narakubonye narebye mu bantu hano kuri kice hose ndakubona. Sha be sha nawe hano urasuzugura kutitaye ku mushitsi. Bakize iki? Hari inzoga zisembuye.